ubusesenguzi bwa Rugaju Vegan. Ndabona asesenga yahanga muri Sereza y'u Rwanda azanye na Rugaju. Reka mbanze nakire Rugaju noneho nawe aze kuganiriza uyu mwana umukunda by'umwere muri ko agakunda n'ikipe ya Rugaju wiriwe. Wiriwe neza Ruvuyanga. Na mahoro mahoro. Na mahoro cyane. Eh, nako no kujya kwose bya peri ndagira ngo ugane no umukunda. Kandi ibyo narebye. Ni fireza nyaruguru rwose. Ubundi tuje tubumva rwose tumanutse hano Norvege. Igice cya kabiri ariko gitangiye nako kikira icya mbere kirangiye yitwa rero umugisha mugisha bite uri yumvute kuba noneho uri muri stade Kigali aperi ni yihe ugereranyije muri ziri kubona mu kibuga uko wayumvaga Rugango rayivuga kuri radio aha ni kuri kanuri hano morenga hanyuma uyu giye gusimbura ambara 21 na rimwe ramuzi ni kwitonda areba ka arasimbuye hanyuma uri ya rutahizamu wa APR fumuye mupira uyu muremure yambaye 29 ninde nibyo ni mbaoma akaba rero ruko bimeze none urumva aperi yakora iki ngibona igitego wowe urumva ari iki yasimbuza ukurikije uko wumvaga amajwi kuri radiyo mbere yuko tujya mu gice cya kabiri ninde mukinnyi bashyiramo kugira ngo abone igitego yego urakoze cyane asimbure ugereranyije mwari mu kibuga wari uri gukinaho ni apamasongwe arimo aracyarimo ubwo bakuremo umukinnyi wo hagati bakuremo wenda nka tadeo ruhanga noneho ba bagarure wenda nkaruboneka hagati picu yavuyemo oya ni kufuro reka rero tukureke tuzaganira birambuye kuri radiyo Rwanda sahura kose ajya yitwa imana ishimishije imbere asan sana rwose jiriberi ubusesenguzi akoze uwo ni mama wose wazanye uyu ni mama we ibindi ni mu rubuga rw'imikino ubu tuvuye nyaruguru twagiye saa kumi n'imwe z'urukerera ibindi n'ejo mu rubuga rw'imikino umwana azaba hari na mama we ngayo nguko akiseri ngira ngo uri muri umva waza gusimbura mu minsi iri imbere ubwo rero akaba ari ibintu byiza cyane umwana yamenyekanye binyuze kuri izi mbuga nkoranyambaga za tv na zo uravuga asesengura ikipe ya pe avuga amazina y'abakinnyi ba pe kugira ngo abamara cyangwa se abimazemo igihe yatunguye abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga ni umwana wavumbuwe na